mbona abanyeshuri bagiye kwiga nanjye bikantera agahinda. Mu ijwi ryuje agahinda, uyu mwana w'umukobwa w'imyaka 14 utuye mu mudugudu wa Gatovu uri mu kagari ka Rungu umurenge wa Gataraga mu karere ka Musanze, avuga ko amaze imyaka 3 mu buzima bushariye nyuma yo kubura ababyeyi be bombi, ubuzima bukamucanga akabura aho yerekeza, agahitamo kwibana mu nzu nayo ubona ko ejo cyangwa ejo bundi ishobora kumugwaho, bityo agafata umwanzuro wo kureka ishuri. Kandi ubuyobozi bw'inzego zibanze buzi neza ko yibana kandi atakiga, dore ko yarivuyemo ageze mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza. Bayobozi barabizi na ba mudugudu na gitifu akagari arakizi. Abaturanyi b'uyu mwana nabo bahamya ko amaze imyaka 3 muri ubu buzima, ariko ubuyobozi ngo bukaba bwarakomeje kurebera ikibazo cye. Amaze nk'umwaka avuye mu ishuri. Uko mbibona ni ubuyobozi bubituba dufite, kuko ntabwo abayobozi wavuga ngo uru rugo abamo ntabwo baruzi. Reba nk'ubu y'imvurirwa araza nkamucumbikira. Ubuyobozi butoya ico kibazo burakizi, ariko ntacu bukivugaho. Buravuga ubwo butoya nubuhe? Nka ba mudugudu na ba mutekano. Uyu mwana w'umukobwa nawe avuga ko yifuza gusubira mu ishuri, gusa ntibimukundire kuko ubuzima nabwo buba butamworoheye. Mbona abanyeshuri bagiye kwiga nanjye bikantera agahinda. Mpa nasubira yonyine nkabona sinzi. Bashingiye ku buzima abayemo, abaturage baturanye n'uyu mwana basaba ubuyobozi ko bwamufasha bukamusubiza mu ishuri, kuko ngo bidakwiye ko umwana w'umukobwa w'imyaka 14 yakwirera, dore ko ashobora kugirira ibibazo by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina muri ingirwa nzatuyemo. Uriya mwana w'umukobwa yanze abamuhiteye ikibazo mu mpande nibipfumagure hejuru igiye guhirima. Hageze nk'abasinzi b'abagabo bahanyura bashobora no kumuhohotera, ugasanga ahuye n'ikibazo. Uzi ko uyu muntu yasinze, ubwenge bujya ntuba buri kugenda neza. Yareba ko gakobwa ni n'agakobwa keza kari kubyiruka neza, akagahobera ugasanga agateye inda. Ubuyobozi bwo hejuru bureba ko ntubwamusubiza mu ishuri. Nkurikije ubuzima arimo, ashobora kuba abayeho nabi kuriya, hakagira n'umushukisha amafaranga, ugasanga nawe abyaye n'undi mwana kandi nawe ubwo abayeho nabi. Tumusabira ko bashaka ukuntu bamugenza umwana agasubira mu ishuri, ariko inzara arimo nayo tugasaba ubufasha kugira ngo bamufashe kumwubakira. Sangwa Patrick ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rungu yahakanye aratsimba, avuga ko nta mwana w'imyaka 14 wirera muri umwe mu midugudu igize akagari ayobora, ndetse abyita amagambo no guhimba inkuru ngo zibafasha kwisabira ubufasha. Rero mujye muritonda abanyamakuru, hari igihe umuntu aba afite amarangamutima yarangiza akumva yuko yabikubwira nk'imbo wenda ngo uri imana urabimukemurira akanakubeshya. Umwana w'imyaka 14 ari imana mu ndakirera. Aho aba twara hageze niwe aba ntabwo agira ababyeyi. Ntabwo mbyemera ko ari umwana w'imyaka 14 w'imana. Ibyo byose aba ari amagambo no kugira ngo bashakishe uburyo bagira ubufasha babona bakazibwa inkuru. Nta mwana w'imyaka 14 dufite ngo tugire imana. Twavuga noneho ko nta bana batiga baba muri ra mudugudu wa Gatovu. Abana batiga hari abana bava mu mashuri kubera wenda behavior zabo akumva adashaka ishuri. Gusa nyuma y'iminota itarenze 5 amaze kutubwira ko iby'uko uyu mwana yirira atari ukuri, uyu yaje kutubwira ko abana ari imfubyi 3, ndetse ko impamvu nahasanze umuto ari uko umukuru akunze kujya gupagasa akamara igihe, kandi ngo bari mu bagiye kubakirwa vuba. Byari ku murongo wa telefoni ni batatu abari umwe imfubyi 3 zibana bari kuri lisiti y'abana bagiye kubakirwa, kuko hari gahunda ya leta yo kubakira abantu badafite inzu zimeze neza n'abadafite aho kuba. Aba bari kuri lisiti y'abantu bagiye kubakirwa, aba ntabwo yibana wenyine. Kuba rero yaravuye mu ishuri byo urumva niba twari bashyize ku rutonde rw'abantu bagomba kubakirwa ikurikira agomba kwiga kubirwa mu ishuri. Urabizi ko kwiga ni ubuntu, nta myemerere ihari azasabwa ikizakurikiraho no kwiga n'imwe ubu turaza kwikurikirana kuriyo impamvu. Ariko ni nawe urumva ko yagize uburangane yigeze abimenyesha na rimwe ubuyobozi ko atiga cyangwa ari kibazo afite. Uyu mwana w'umukobwa w'imyaka 14 amaze imyaka 3 apfushije papa we ari nawe yarasigaranye, dore ko mama we yitabye Imana afite imyaka 5, ibyatumye afata imyanzuro yo kwibana mu nzu bigaragara ko iteye inkeke, kuko yatobaguritse amabati ndetse ikaba yubakishije nyakatsi mu mpande zayo, ku buryo isaha n'isaha inyamaswa z'agasozi zishobora kumwinjirana zikamugirira nabi. Impamvu ituma abaturage basaba leta ko yamushakira umurera nka marayika murinzi muri gahunda yo kurerera umwana mu muryango. Emmanuel Ndahayo, TV10, mu karere ka Musanze.